Turi rimwe nyine, ubwo ni uguhonda paka yawashizemo. Umukiriya w'indaya. Harimo aka kana karagura ibiceri kwishyura, ntabwo ntakirara. Iyi santere izwi nko ku isi ya cyenda ihuriweho n'imidugudu itatu yo mu kagari ka Kimisagara, mu murenge wa Kimisagara, mu karere ka Nyarugenge. Ni santere yegereye gare ya Nyabugogo, isoko ryo ku Nkundamahoro ndetse n'irya Kimisagara. Abanyamakuru ba Radio TV 10 bahatembereye mu masaha ya saa 5 za mu gitondo, basanga bamwe mu bakobwa bicuruza baraye mu kazi, ndetse bamwe muri bo banakaramukiyemo. Ntabwo kiramombera atanze mami yego. Urashaka ko tujyana muri bizinesi se? Nka batatu, abagabo nka batatu urayabona, yampaye nka data, ndabipevera. Fataho pe, sinakora. Akangahe nibura mu cyumweru? Nka gatanu. Ari kenshi, uzi ko ubikora kurusha umugabo. Turi rimwe nyine, ubwo ni uguhonda paka yawashizemo. W'indaya, umukiriya w'indaya. Harimo aka kana karagura ibiceri kwishyura, ntabwo ntakirara. Abahatuye n'abahakorera bavuga ko ibiteye isoni bihakorerwa bitizwa umurindi n'ubusinzi bukabije, bisa neza n'ibivugwa muri Bibiliya byabaye i Sodomu na Gomora, ndetse bikanaza ku isonga mu guteza umutekano muke n'urugomo muri iyi santere. Se ahubwo ikibazo iyo mwagize nk'aha ngaha? Kubera ko hano, umva, hano ni mu bicanyi. Aba bo bose ureba hano, ubujura, bakakwiba, bakagukubita uzira ubusa. Niyo mpamvu rero ngiye icyo nasaba nk'ubuyobozi budukuriye kuzabegera, bukabaganiriza, bukabashyira muri sosiyete nyarwanda. Iyo wabohejwe nande se ntihari nubwo wabohejwe na militari, nta kintu mwavugana. Niyo waba ufite imbunda. Ubugome n'ubwamara bukora nimugoroba, iyo yabuze umugabo arashobora no kugukeba. Ni ibidahakanwa na gato na bamwe mu bahakorera uburaya ndetse n'abakiriya babo, ari nabo bashyirwa mu majwi mu guteza umutekano muke. Gusa bo bakavuga ko byose babiterwa no gushaka ubuzima. Imirwano se bahana? Ubwo ni bande barwana? Ubwo iyo batarwanya, ujye umenya ko nta mafaranga ahari, ubukene bwateye. Ni bande barwana se? Abahazi no kurwana n'urugomo, ibyo bintu nibyo biranga hano ku isi ya cyenda. Abarara, marine, indaya. Zasinze nibwo zirwana zose. Batagira abantu baba bose bari hano. Nawe se ujya ugira gutya? Pasi yanga, pasi yanga, ntayo nagutera, reka reka, hano ni mu bicanyi. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali, CIP Wellars Gahonzire, avuga ko iki kibazo cy'umutekano muke wo muri iyi santere izwi nko ku isi ya cyenda bakizi, ndetse ko ku bufatanye n'izindi nzego bagihagurukiye, bikaba birimo no gutanga umusaruro. Aranahumuriza kandi abatuye muri iyi santere ko umutekano wabo uzakomeza kurindwa. Twagiye rero tubona cases zagiye zihaba z'ibyaha byavugaga by'ubusinzi, uburaya, tuhashyira rero imbaraga. Kugeza ubu rero abaturage bahatuye ntibahumure, nta kibazo gihari, umutekano urahari. Turahakora amapatrol dusangiye n'izindi nzego, amarondo y'umwuga arakora. Urebye ubu ngubu hameze neza. Tukaba rero twabwira n'abaturage bahatuye bahumure, nta kibazo gihari. Ubu yaba polisi, yaba ari inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ibanze, turakorana neza kandi ikibazo ubona ko kiri gukemuka neza. Polisi ivuga ko mu rwego rwo guca urugomo no kurandura burundu ikibazo cy'umutekano muke muri iyi santere, hashyizweho gahunda yo gukora umukwabo ndetse no gukorana n'inzego zitandukanye nk'inzego z'ibanze, irondo, ba nyir'inzu zikodeshwa ndetse n'abafite utubari. Ni mu rwego rwo kurushaho kubungabunga umutekano w'abaturage, kandi ko byatangiye gutanga umusaruro. Olive Yambabariye, Radio TV 10, mu mujyi wa Kigali.